Muri kano kanya aho tuje makuru yihutirwa kandi agezweho hano hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse na Republika Demokarasi ya Kongo. Ariko muri kano kanya iyo turi kubireba duhita tureba mu by'ukuri abagaba bakuru b'ingabo ku mpande zombi. Ubwo turavuga ku ruhande rwa Prime Niyongabo ndetse tukareba no ku ruhande rwa General Sultan Makenga. Mu by'ukuri ku mpande zombi bigaragara ko ari bo bahanganye. Ubu rero muri kano kanya naje kumenya amakuru ari ku mpande zombi tayari ubu tuvugana ako bamaze guhagurukira umutwe nyeshyamba. Mu by'ukuri Makenga gahunda bamuhagurukiye kuva i Kinshasa kugera i Bujumbura, plani ni ugukoresha drone mpaka mpaka na mpaka. Ubu tuvugana ndakubwira ko utuvugana hari drone imaze gusenya ikiraro cya Mpeti, ndetse ariko kandi mbibutse ko ndi drone kandi nanone yaturutse Bujumbura igashyira hasi abaturage bari hariya muri Nzibira. Ubu tuvugana rero uburyo tuvugana mbazaniye andi makuru adasanzwe yerekera aha tayari i Bujumbura ndetse na plani ya Bujumbura yose uko bamaze mu by'ukuri kuyipanga. Nyuma yuko inama gitaraganya inama idasanzwe ituruka mu mutwe nyeshyamba mu by'ukuri ku mpande zombi hagati y'abagabo nkuko nababwiye ku munsi w'ejo ko nta nteko bagira uretse guhita bateranya abagabo bakuru b'ingabo, guhita bateranya umugabo mukuru w'ingabo, guhita bateranya inama y'abayobozi ndetse n'abandi bakomanda b'urugamba harimo ba Betera Bisimwe n'umuyobozi ndetse abandi ni ba General Baudouin Ngaruye bagaceri ndetse n'abandi bakumvikana ko bagiye gutabagaba igitero ku gihugu cy'u Burundi. Aha ngaha rero tujye kugenda tubirebera hamwe tayari ubundi kwanza baragaba igitero ku gihugu cy'u Burundi gute, biraba byatewe n'iki, kubera iki, byose nibyo tugiye kugenda turebera hamwe muri iki gitondo. Urumva of course urumvikana ko ari amakuru adasanzwe ku mpande zombi. Tugiye kugenda tubireba ese ko bishoboka noneho sasa. Ubu tugiye kureba ese imipango bapanze irashoboka ku mpande zombi, irashoboka. Ese noneho tayari igihugu cy'u Burundi ibyo kiri gukora aha ngaha cyangwa se plan y'ibyo kiri gukora aha ngaha muri Nord Kivu cyane cyane aha ngaha muri ziriya nyine zigizwe na Nzibira ndetse na Shabunda ndetse n'ibindi bice bya za Uvira, ese kwanza ubundi ingaruka zabyo ni izihe? Mutera gati mwiyumvire rero amakuru uko ahagaze muri kano kanya. Ese ubundi kwanza kurasa Bujumbura birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka? Byose tugiye kugenda tubirebera hamwe muri rusange. Ntabwo byoroshye n'akara gato cyane, ariko byose mugiye kugenda amubimenya. Ngende Nelson naho uyu Urugendo Official muri rusange mbahaye ikaze muri kano kanya. Baye ikaze rero mu by'ukuri amakuru amaze kutugera muri kano kanya n'amakuru adasanzwe kuko tuvugana impande zombi yaba ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi ndetse n'uruhande rwa Kongo bamaze kuba bakumvikana uburyo bagiye gutangira kugaba ibitero ku mpande zombi, ndetse ngo umutwe nyeshyamba bagomba kuwushyira hasi babishaka batabishaka, ngo bagomba kubashyira hasi. Ndetse bamwe mu bayobozi bagize uyu mutwe ngo bagomba kuraswa no matter what. Amakuru avuga ko ngo abagabo ngo bahereye kwigeragezwa ryo gupimira kuri General Makanika, ni General Colonel Makanika mu by'ukuri babona bishoboka. Ni nayo mpamvu ejo bundi rero mu by'ukuri bashatse kwivugana umugabo bita Byamungu ejo bundi bakoresheje drone, ariko mu by'ukuri aza kuba arusimbuka. Amahirwe yagize ari nabyo tubabwira ko nubwo ejo nubwo bitakunze kuba muhitana, mbibutse ko iyi drone ibaye bahaye coordonnées nabi, bo bari bazi ko akiye hariya muri Nzibira barashe, kumbi yari yamaze kuyivamo. Mbibutse ko baharashe bukeye inama yarayikoreshejwe ndetse yaratashye akagera aha ngaha muri Bukavu mu buryo mwe cyangwa ubundi. Ngayo gukora ntabwo byoroshye n'akana gato cyane. Munyemere rero mbabwira amakuru azindutse angeraho muri kano kanya. Bakunze urugendo cy'amasaba no gukora subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo mujye mubasha kugenda mubana natwe umunsi ku munsi. Hanyuma namwe mudutuka muri comment cyangwa se mutwifuriza ibintu bibi, reka mbabwize ukuri ko byagenda kose, ukuri kuravugwa kandi mujye mureka tukuvuge ko kuri. Hanyuma nyine nimwifuza ko akenshi abantu bakunda kwifuza ko bavuga neza gusa nta nabi. Natwe turabizi neza ko bitaba byoroshye, ariko tuba tugomba kugerageza kugenda dutangaza ukuri kw'ibihari. Munyemere rero mu by'ukuri mbabwira amakuru nabashije kubamenya. Mu rukere ku munsi w'ejo mu masaha ya mu gitondo cya kare kare nibwo drone ikomeye cyane yagerageje kugenda ishwanyaguza ikiraro cya Mpeti mu by'ukuri aha ngaha ni muri Walikare. Ariko namaze kumenya amakuru yuko hari communication nyine ziri guturuka ku mpande zombi haba ku gihugu cy'u Burundi ndetse na leta ya Kinshasa mu by'ukuri mu kugerageza kugaba ibitero ku mutwe nyeshyamba banyuze impande zose kugira ngo bareke babaca intege. Aha ngaha barakora igishoboka cyose. Amakuru namenye nuko bari bafite plan yo kugerageza kurasa ziriya ntwaro z'umutwe nyeshyamba ziri hariya mu Ngwengwe ndetse na Tema, zifite plan yo kurasa ikibuga cy'indege cya Bujumbura ndetse no kurasa Bujumbura muri rusange. Ariko amakuru aturuka ku ruhande rwa Makenga bo bavuga ko bamaze gukora inama ikomeye yo kurekura missile ku Bujumbura. Aha ngaha kuyihe mpamvu rero abenshi mu by'ukuri nabonye bari kugenda bandika bavuga bati ntabwo bishoboka ko abagabo bashobora kurasa Bujumbura, ntibishoboka n'akana gato cyane. Ese wowe ubyumva koko ntibishoboka? Ariko tugendeye mu by'ukuri mu makuru dufite cyangwa se uko tubibona biragaragara ko bishoboka. Uti gute? Aba bagabo urabona ko ibitero biri kubashegesha cyangwa se biri kubarasa ku rwego rukomeye cyane biri guturuka i Burundi cyane cyane ku kibuga cy'indege i Bujumbura. Ni drone mu by'ukuri tayari ziri gukoreshwa n'abacanshuro ndetse mu by'ukuri urabona ko plan yamaze gupangwa ku mpande zombi. I drone ziri guturuka i Kinshasa ndetse na drone ziri guturuka aha ngaha Bujumbura kubahuriza hagati ndetse ngo bampaka babaciye intege. Rero mu by'ukuri nituza kubyitegereza tukabireba, reka tubanze turebe kwanza kurasa Bujumbura birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka. Izi drone ziri kuvanga zirasa mu baturage, kandi turabizi neza ko uyu mutwe nyeshyamba cy'urwanira urwana uvuga ko urinda abaturage, niko bavuga, kuko Makenga ubwe yavuze ko yaje mu rugamba amaze gusiga ipeta rye rya gisirikare, yaje mu rugamba asize ipeta rye rya general ryasohotse, aho kugira ngo aryambare cyangwa se arishyire ku rutugu, we avuga ko ngo atari buze kwihanga, atari bujya kwambara amapeta. Mu gihe abandi bari mu rugamba cyangwa se abandi bari kwikorera akarago mu mashyamba badafite aho babirwa ngo babuzwe uburenganzira bwabo, ahitamo guta amapete cyangwa se guhunga FARDC, gutoroka FARDC, aradesertinga, ubundi aza ahangaha mu rugamba, aza kugerageza gutangira kurwanira abaturage. Ndagira ngo muze kubyumva neza cyane. We rero impamvu ibi yabitaye ntabwo ni détails nyinshi cyane. We avuga ko impamvu ibi yabisize yageraga ngo arwanire uburenganzira bwa muntu. Ibi bisobanuye iki rero? Ibi ngibi nk'uko bakomeje kugenda babitangaza, baragira bati: "Twe twaje kurinda abaturage, twaje kurinda abaturage." Impamvu ni iyi: amakuru avuga ko drone yaturutse i Bujumbura ku munsi w'ejo yaraje irasa abaturage b'Inzibira. Mu by'ukuri amakuru avuga ko ntabwo yigeze irasa ibirindiro by'umutwe nyeshyamba. Bo bavuga ko yaje ikarasa abaturage bo muri Nzibira. Kurasa abaturage bo muri Nzibira bisobanuye iki? Bivuze iki? Kurasa abaturage ba Nzibira nta kindi kidasanzwe bivuze, bivuze yuko amakuru avuga ko ngo leta y'u Burundi cyangwa se FDNB plan ngo yari kugira ngo ibabaze Makenga irasha abaturage, kuko urumva ko nibo yaje aje kurwanira. Ibabaze abaturage. Niba kubabaza abaturage, Makenga arababara cyane, cyangwa se nabo baraba bamwihimuyeho nyine, babone ko n'ubundi ari gukorera ubusa, ko icyo yaje gucunga bitari gukunda kagicunga nyine, ko abaturage abacunga. Noneho icyo gihe biraza gutuma babara cyane, bamubabaza. Niba bamara kumubabaza, noneho bafate n'abaturage nabo bavuga bati nyine bange izi nyeshyamba, bavuga ati: "Izi nyeshyamba zaje ahangaha kugira ngo dushire, kugira batumare." Bazange nyine, bigaragambye, bavuga ati: "Nimuva ahangaha, mwe muri gutuma turaswa kandi mutaraza, twari twibereye mu mahoro." Sinzi n'ibyo kintu muza kucyumva. Twari twibereye mu mahoro. Niba twari twibereye mu mahoro rero, iyo niyo plan ya FDNB. Reka nkoresha plan ya FDNB cyangwa se plan ituruka Bujumbura. None ibi byose rero amakuru akatubwira iki? Ibi byose amakuru akabwira abaturuka kwa Makenga cyangwa se nkuko nababwiye, abasore kwa Makenga nta nteko bafite ngo bateranye inteko ba planning. Ariko amakuru aturuka yambwiye iki rero? Amakuru aturuka yo, tugiye kureba noneho ko kurasa Bujumbura bishoboka. Amakuru aturuka avuga ko, urumva hari comment nabonye cyangwa se abantu nabonye bavuga ati: "Ntabwo kurasa Bujumbura ngo bishoboke, ntabwo bishoboka ko barasa Bujumbura, ngo urabona, ngo urareba, ngo kuko ngo nta kibazo ngo bafitanye na Bujumbura." Ariko nyamara tugiye kubirebera hamwe, turaza gusanga bafitanye ikibazo na Bujumbura, kuko ubu tuvugana indege ziri guturuka i Bujumbura nizo ziri kurasa muri Nzibira, zikarasa abaturage. Kandi slogan ya ba Makenga yo ivuga ko bajya gucecekeshereza intwaro hehe? Aho ziherereye. Ibi bigasobanura iki cyangwa se ibi ngibi bikavuga iki rero? Nta kindi kidasanzwe ibi bivuga ko ngo uko byagenda kose, no matter what, ngo bagomba gukora igishoboka cyose bakajya gucecekeshereza izo ntwaro aho ziri. Kuko impamvu bishoboka ni iyihe? Ntabwo Makenga ari buze kugumya kwihanganira kubona abaturage bavuga ko yaje aje kurinda bari kuraswa na drone cyangwa se n'intwaro zikomeye ziri guturuka i Bujumbura, kandi aho zituruka bahareba. Icyo ni icya mbere. Icyo ni cyo cya mbere kiri buze gutuma Bujumbura iri buze kwatakwa ku buryo bwose, ku giciro, ku kiguzi cyose bisaba, kuko nabo bavuze ko ngo bagiye kurasa umutwe nyeshyamba ku kiguzi cyose bisaba, bakawushyira hasi, leta ya Kinshasa ndetse n'i Bujumbura. Abagabo nabo bavuze ko ngo bagiye gukora igishoboka cyose ku kiguzi cyose bisaba ngo bagahagarika izo ntwaro ziri i Bujumbura. Ariko nyamara nitujya kubireba neza, turaza gusanga nyamara biramutse bibaye kuri Bujumbura yaba yizize, kuko biragaragara ko amahanga bigoye ko ashobora kuza kuba yatabara. Ni ibintu bigoye cyane ko amahanga ashobora kuza kuba yatabara. Ni ibintu bigoye ko amahanga ashobora kuza kuba yakinvolvinga muri izi ntambara, kuko bigaragara ko ingabo z'u Burundi ziri kwisanga muri Congo cyangwa se ziri kurwana urugamba nyamara binyuranyije n'amategeko, kuko niko amakuru avuga. Amakuru avuga ko barwana urugamba binyuranyije n'amategeko, ndetse ko nta mpamvu ifatika ituma barwana urwo rugamba. Ariko kandi ibi byose nabyo bikaba biri gutuma ingabo z'u Burundi zimwe muri zo zireportinga ku mutwe nyeshyamba, abandi bakamanika amaboko, bagafatwa amatekwa, kubera ko barushijwe imbaraga zikomeye cyane. Nk'ubu tuvugana ingabo zari ziri Kamituga zahunze n'amamoto, zahungiye ku mamoto, zirahunga cyane, zirirukanka cyane. Mu guhunga n'amamoto rero byahise bituma Kamituga yikuramo. Ibyo byose bakandagiye muri Maniema. Si ibindi, amakuru avuga ko izi ngabo zafashe Kamituga zimwe muri zo zaturutse Iminembwe. Guturuka Iminembwe, mbibutse ko ari ingabo za FDNB, naho ziriyo nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So, nuza kubihuza neza, uraza gusanga impande zose, nongere mbisubiremo, uraza gusanga impande zose biza kuba ari ibintu bigoranye cyane, biza ndetse kuba ari n'ibintu bikomeye cyane, ku buryo ingabo z'u Burundi zishobora kuza kwisanga zacitse intege cyane. Ndetse urumva ko ejo bundi nimba harabaye kujya guchecka ngo barebe nimba koko ingabo z'u Burundi zitarimo ziragambana, zikireportinga ku bushake aho kuvuga kugira ngo zivuge ko zatsinzwe, ahangaha biraza kugaragara côté weak, cyangwa se biraza kugaragaza intege nke cyane n'aka na gato cyane muri uru rugamba. Ibi biraza kuba bisobanuye iki rero? Nta kindi kidasanzwe ibi ngibi biza kuba bisobanuye, cyangwa se biza kuba bihatse, biraza kuba bisobanuye gutsindwa kw'ingabo z'u Burundi. Kandi ingabo z'u Burundi gutsindwa kwazo égale ko biza gushyira akangaratete muri Bujumbura. None reka turebe ku bijyanye n'iraswa rya Bujumbura rero. Ahangaha nibwo bamaze kwanzura ko abo bari baje kurinda bari kuraswa n'intwaro ziturutse i Bujumbura, kandi noneho za drone. Nta yandi mahitamo rero, ntabwo bari buze kwihanganira. Ndagira ngo muze kunyumva neza cyane. Ikigaragara cyo ntabwo bari buze kwihanganira kugumya kuraswa n'izi ndege za drone ndetse n'izindi ntwaro ziri guturuka i Bujumbura, kandi slogan yayo ivuga ko bagomba guhagarikishiriza ingabo zabo aho ziri. Ikindi, amakuru dufite atubwira ko Bujumbura yuzuye intasi z'umutwe w'inyeshyamba. Bujumbura yuzuye intasi z'umutwe w'inyeshyamba. Amakuru avuga ko bakondera inzenze bakomeje kugerageza kugenda yohereza abasore mu buryo bugiye butandukanye, abohereza mu bice bigiye bitandukanye by'u Burundi. Kandi amakuru akavuga ko abajyayo ni zimwe mu ngabo z'u Burundi zaturutse kuri côté yabo, aba bandi nyine babiripotinze ku bushake, ba bandi baba bafashwe amatekwa, bamwe baba binjiyemo ku bushake. Abo nibo bagenda bakabakoresha, bakabahindura, bakongera bakabazamura hehe? Bakabazamura muri Bujumbura ngo bajye gutata. Ubu tuvugana amakuru avuga ko izi ngabo z'u ruhande rwa Makenga zamaze kumenya aho imisada y'intwaro iri gutegurwa kurasa uyu mutwe w'inyeshyamba mu gihe bamaze kugera Uvira, ndetse na plan iri gutegurwa Bujumbura kugira ngo yatake ziye axes zigiye zitandukanye. Ibi byose bikaba bivuga ikirere nta kindi kidasanzwe. Ibi byose biri kuvuga byahise bigaruka ku rugamba, byahise bigaruka ku rugamba. Biduha amakuru ahagaze gute rero? Byaduha amakuru agaragaza ko abagabo bamaze kwitegura, ndetse plan, uno mugambi basa nk'aho bamaze kuwunoza wo kwataka aho intwaro ziri guturuka mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru avuga ko ngo coordonnées bamaze kuba bazifite. Amakuru avuga ko ngo batari buze kurasa umujyi nk'uko bivugwa. Amakuru avuga ko ngo bari buze kugerageza guhangana cyangwa se guhangara aho intwaro ziherereye. Bivuze ngo baba basore bamaze iminsi bazamuka muri Bujumbura bamaze gutanga coordonnées y'aho intwaro ziherereye. Bivuze ngo rero izi mbunda zabo nabo zirasa kure cyane cyane, izi mbunda bashyize mu Ngwengwe na Tema. Ubwo nimba bafite ukuntu baziprograma bakaziha coordonnées, ariko nabo bakaziha coordonnées z'aho bagomba kujya kurasa. Ariko birashoboka, ntabwo intwaro nk'izi ngizi zirasa kure zitaba zifite ukuntu zikontororwa naho zigiye kurasa. Ntabwo ari ugupfa kurasa, maybe ko ari ibintu biba byapanzwe. So rero bivuga ko isaha n'isaha umujyi wa Bujumbura ushobora kuza kwisanga mu kangaratete. Ariko nyamara n'abasesenguzi bo mu Burundi n'abanyapolitiki b'u Burundi barabivuze, baravuze ati ibi ngibi birakururira akaga Bujumbura. Noneho hari n'ukuntu bashobora guhita kutanarasa Bujumbura direct, ngo bahite barasa Bujumbura direct, noneho bakarwana banyuze muri Uvira. Uti gute? Tuvuge n'urugero, umutwe nyeshyamba uwo ushobora kubona nta nzira, nta buryo bwa nyabwo bwo kwataka Bujumbura ku buryo byuza amahanga atabireba nabi, bakavuga ati twebwe reka tunyuze aha muri Uvira, reka twatake Uvira, turasane n'abari muri Uvira basoke. Nibamara gusohoka muri Uvira barahungira Bujumbura. Urabona ko ni gutya, inzira ni gutya, bahita bazamukira za Kavimvira, abandi bazamukira za Gatumba. Nibamara kugera muri Bujumbura baragaruka baturwanya, barahagarara Bujumbura baturase. Nibamara kuturasa, twebwe icyo turi buze gukora, turazamuka natwe tugira gute? Turasa, turazamuka turasa cyangwa turazamuka turwana, turazamuka turwana. Sinzi n'ibyo kintu muri buze kucyumva. Turazamuka turwana, niba turasa turabasubiza. Mu kubasubiza turaba dufite priority. Ntago amahanga nayibona, twe turaba turi ku gihugu ku butaka bwacu. Sinzi ibyo kintu muri buze kucyumva. Iyo na analyse nzima, kuko ni mu buryo bubiri Bujumbura bushobora kugiye kwatakwamo. Niyo ngo nimba bari buze kuba bahagaze mu gihugu cyabo hano muri Uvira, byitwa ko bahagaze mu gihugu cyabo, biraza kuba bitandukanye nuko bashobora guhagarara, gushyira intwaro zabo hariya Tema, bakarasa Bujumbura for nothing nyine, ngo nuko ngo drone iri kujya kurasa Nzibira. Ahubwo bashobora kubikora mu buryo bwa nyabwo. Ubundi dufite amakuru mu buryo bubiri ko bashobora guhagarara hariya bashyize ziriya ntwaro, bakarasa iyo Bujumbura, iki kibuga cy'indege, cyangwa se bagahagarara bakanyura inzira ya Uvira, baza barwana n'izi Wazalendo na FDNB n'abacanshuro bari ahangaha. Bamaze kuva muri iyi misozi bagahita bazamuka hejuru, bakazamuka barwana, bakazamuka, ariko mu kuzamuka bakisanga babanje kuba barwana na Wazalendo zimwe ahangaha na FARDC, zigahita zihungira Bujumbura, kuko birazwi ko nizigera Bujumbura bagomba guhindukira bagatangira kurasa M23 yanga muri Uvira. Nubwo amakuru avuga ko ya slogan yakoresheje ivuga ko ngo nibakunda ngo Bujumbura banyuze Uvira, natwe tuzakunda Kigali tunyuze mu Kirundo. Amakuru akavuga ko ingabo ziri ahangaha muri Uvira niziramuka zihungiye Bujumbura, ngo azazizengurutsa akazinyuza mu Kirundo nyine, izi ngabo ziri Uvira ziza gukwata kangaha. Ariko ikigaragara cyo ntabwo ariko byahita bigenda. Biragaragara ko plan ihari, bagomba kubanza guhangana n'ahangaha. Nibamara guhangana ahangaha, biragaragara ko umutwe nyeshyamba ariho uri buze kuzamukira winjira Bujumbura cyangwa se urwana. Mu yandi magambo, isasu ry'umutwe nyeshyamba niramuka riguye kuri Bujumbura, none nta yindi garuriro baba bagifite, bashobora kuza kwisanga batangije urugamba. Ariko urugamba ruraza kuba rutewe na guverinoma y'u Burundi, ntabwo twabura kubivuga. Uru rugamba ruraza kuba rutewe na government y'u Burundi. Uko niko amakuru uko byasa kose aza kuba atubwira, cyangwa se amakuru aza kuba aduhereza. Kandi uko byagenda kose namwe ubwanyu muraza kugenda mubyibonera. Ibyo Bujumbura rero n'izi nyeshyamba bishobora kuba byamaze kugenda biba ibindi bindi. Ntabwo twese tubizi uko biza kugenda, ariko twamaze kumenya ko abagabo bashobora kwataka mu buryo bubiri: mu buryo bwo kuba bakatakira Bujumbura muri Tema na mu Ngwengwe, no kuba bakatakira Bujumbura banyuze hanga mu mujyi wa Uvira rwagati. Gusa ikintu gishobora kuza guhereza umutekano wa ntabwo muri attaque yabo ni ukunyura muri Uvira. Naho nibaramuka banyuze ahangaha Tema bagapfa kubombarida biriya mupango, ahangaha bishobora kuza kubakoraho. Ndetse bikaba ari nacyo cyizere bishobora kuba leta y'u Burundi ifite cyangwa se FDNB ifite. Ko baramutse barekuye izi missile bakize hariya, bagahita bazirekura Bujumbura hariya cyangwa hariya muri Bujumbura, bishobora kuba byagaragara nabi, noneho bakaba baregwa massacre. Ariko mu by'ukuri binyuze kuri batatu batu cyangwa ku isasu ku isasu, byo birashoboka cyane. Ahangaha rero biraza kugaragara umu FDNB uri tayari muri Uvira wagiye kurinda Bujumbura nk'uko babivuga, agomba kugaragaza imbaraga rero afite mu gihe n'umutwe w'inyeshyamba uzamutse muri Uvira ivumbi ryatumutse. Reka tugeze turebe gusa nibagumya kubombarida Nzibira cyangwa se abaturage ahangaha muri bice, abagabo bashobora gufata initiative, ukisanga barimo na bombarida Bujumbura. Reka tugeze tuze kubireba uko biza kurangira. Mwakoze cyane, bye.